reka nongire mbasuhuze nabifurize gukomeza kugira igitondo ciza turi mu gitondo cyo ku itariki makumyabirinshanu ibihe byiza hsuunbizari mu Rwanda abari muri East Africa muri muri Africa hose ndetse nabatwumvira bari mu bice bitandukanye byisi twizere ko mukomeje kugenda mu kugendamumea neza tuzindukiye mu makuru bakomeje kugenda vugwa n'ubundi mu bitangaza amakuru bitandukanye bigendanye n'ubundi n'intambara iri muri repubulik iharanira demokrasi ya kongoi muabimenyereko ahangaha update tibanda kumakuru bakomeje kugenda vugwa mu gihugu cya republika iharanira demokrasi ya kongo hari makuru menshi akomeje kugenda vugwa bigendanye n'intambara iri muri iki gihugu ndetse binagendanye n'umutekano ukomeje kugenda ubamukeya muri afrika y'iburasirazuba muri rusange ubiyo muze afurika y'iburasirazuba twumva mu gihugu cy'u Rwanda Burundi uganda tanzania ndetse n'igihugu cya repubulika iharanira demokrasi ya kongo hanyuma iyuma hakaza kenya south sudan ndetse na Somalia somaiya yamaje kubayinjira n'ubundi muri East Africa muri Irusange turaza kwibanda ku ngingo zitandukanye mu kiganiro cyacu uyu munsi aho turi turbuze kugaruka ku bijyanye na m 23 hari mirwano yazindutse mu rukera rwo kuri uyu munsi hagana ku isaha yisa munani nibwo imirwano yazindutse hongiye kumvikana ibiturika rwose muri teritwari ya masisi by'umwe by'umwihariko muri santre ya mweso ahakomeje kugenda humvikana ibisaso ndetse n'ibibombe biremereye cyane ni mu gihe ingabo za sadk zamaze kuba zizeza ingabo za FARDC ko zizabafasha kwambura m 23 agace ka Mweso ndetse benshi mwesondetseshi

mu bagabo byai byavuzwe ko bapfuye ariko kugeza kuri ubu ngubu rero hari cyo yamaze kuba yisabira abaturage b'ikibarizo naho komoka ndetse n'abaturage n'ubundi bashyigikiye m makumyabiri muri rusange turaza kugaruka kuri uyu mugabo Colonel bahati ku munsi weje wanahawe inshingano zo kuba umuyobozi nubundi mu bice bitandukanye hano muri kicanga turaza kugaruka kuri poste yashyizweho ndetse uh, bikaba biknyuma yuko kutariki cumi na zirindwi bbyatangajwe uko oo bah ashobora kuba yapfuye ndetse binemezwa nubundi na koroneri, uh, na ati uh, amaoiavuati ba ndetse na aba barapfuye ndetse bishwe asbaapfuye mu bitero n'ubundi byagabwe na yo mu bwoko bwa ni do iherutse kugaba ibitero n'ubundi nubundikubirindo bya mr ikicanga bikeza kugaragara yuko bikaza gutangazwa yuko Colonel bahati na Colonel castoro kimwe n'abandi basirikare bato bato ba m 23 batakaje ubuzima aya makuru yose turakuzani rero Colonel bahati ati yatangaje iki hari amakuru menshi akomeje kugenda avugwa turi buze kugira ngo tuyaganireho turebe uko ibintu bimeze turaza gukomoza n'uwundi ku mirwano yaba y'uyu munsi dukomeze kuyabaye ku munsi w'ejo hari ibitero bigera kuri birindwi byagabwe kuri emu makumyabiri na gatatu ku munsi w'ejo mu gace ka mweso ndetse na kicanga ibyo bitero byagenze bite ku mugoroba ngira ngo abakurikiye amakuru hano kuri twiga apudete bumvise ko n'ubundi ibisasu byari bikirimo ndetse twanabavugishije umwe mu banyamakuru bakorera muri kiriya gihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo atubwira situwatiyo uko yifashe mu iki gitondo rero hari ibizindutse bivuga turi mu gitondo cyo ku itariki makumyabiri n'eshanu intambara rero izindutse hagati ya em ni igisirikare cya kongo faridese yose tugiye kuba tuza twirambure turebe uko ibintu byifashe turaza gusoreza ku bijyanye n'u rwanda u burundi ndetse na repubulika iharanira demokarasi ya kongo bimeze bite muri mu nzego zo hejuru ubwo ubwo turavuga nyine mu gihe ngo mumaze kubimenyera ko tubagezaho amakuru ajyanye n'uburundi ndetse na repubulika iharanira demokarasi ya kongo bigendanye n'abakuru b'ibihugu n'ubundi ku byo baba bagiye batangaza kugira ngo murabizi ko evariste ndashimiye aherutse irutse gutangariza mu gihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo Congo. ko agomba kuzafasha ndetse no gutera inkunga umuntu wari wese uzagerageza kugaba ibitero mu rwanda ndetse no gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda bw'urwanda ngibyo rero byarabaye nyuma guverinoma y'igihugu Burundi byumwiariko perezidansi ya kiria gihugu itangaza yuko yitandukanyije n'ubundi n'amagambo yavuzwe na evariste ndashimye ndetse hari byinshi byakomeje kugenda bivugwa kuri rero muri iki gihugu Burundi nyuma yokubafashe n'umwanzuro nanone wo kohereza abasirikare ku mupaka ni abasirikare n'ubundi b'iki gihugu ndetse babohereza kumupaka uhuza urwanda ndetse n'iki gihugu byumwariko bikavugwa ko abasirikare bench kuri bu bari mu ishyamba rero kugenda bigorana o ari abaturage bakomeje kugenda bagaragaza ko bafite impungenge zuko igihugu cyabo cyahisemo kohereza abasirikare mupaka Rwanda kumupaka Burundi ndetse abenshi bikaba bivuga ko boherejwe muri iri shyamba bakomeje kugenda bari barigotagota abasesengura iby'intambara bakomeje kugaragaza yuko repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndetse n'igihugu Burundi bishobora kuzatera igihugu cy'urwanda gusa perezida w'u rwanda mu nama y'umushyikirano aherutse gutangaza yuko abanyarwanda badakwiye gutinya ibitumbaraye kuko rimwe na rimwe biba bitumbarayemo ubusa ayo makuru yose niyo tugiye kugarukaho ahangaha kuri twiga apudeti reka twifurize igitondo cyiza tunakubwire ko byoroshye cyane gukomeza gukurikira amakuru yacu ukora ku ijambo sabusurayibi cyangwa se sabune reka tuze mu kanya turambura aya makuru yacu koko wabo warabaswe no kwikinisha habonetse muganga gakondo uvuramarozi y'ubwoko bwose gutsirika ndetse no kugaruza byibwe akavura ibitegano ndetse n'ibigaburano inyatsi ndetse n'a karande akemura ibibazo birimo ibyo kugira ingano tishimiye utishimiye haba ku bagore cyangwa abagabo ku bagore n'abakobwa bagira imihango iva ntikame igisubizo cyabonetse muganga gakondo agukoraho rikaka akarusho aho waba uri hose mu bice by'isi aguha serivisi nziza kandi akakugezaho imiti ku bindi bisobanuro hamagara gakondo ga kuri nimero ikurikira zeru 8 it itatu kabiri icyenda gatatu icyenda kabiri kabiri irega amagara araseseka nta yorwa vugana na muganga gakondo kugira ngo yite ku buzima bwawe hakiri kare Yes, sini nuko ngko dutangiye aya makuru yacu azindutse avugwa mu bitangazamakuru bitandukanye reka duhere kuri iyi nyamugigima rwose yo kuri m 23 ndetse n'igisirikare cya kongo frdc niimirwano ikomeye cyane ikomeje kugenda ihuza impande zombi aho bimaze kugaragara ko iyi m 23 ikomeje kugenda yirwanaho mu bihe bitandukanye ekanyemeera rero duhere ku munsi wejo hari tariki makumyabr hari byinshi byavuzwe bigendanye n'imirwano n'ubundi hagati ya m 23 n'igisirikare cya kongo mu mirwano rero yabaye ku munsi weju byamaze kugaragara ko iyi m makumyabiri yahanganye n'ibitero bigera kuri birindwi uh, byaturutse mu bice bitandukanye ndetse biza bigaba ku birindiro bya m 23 hari bitero byaturutse kanyamahoro ndetse hari bitero byagiye bituruka mu bindi bice bitandukanye by'umwihariko muri teritwari ya masisi ibyo byose byerekezaga mweso ndetse na kicanga hari birindiro bikomeye bya m 23 kimwe mu bintu rero twamenye Uh, nuko ku munsi wejo ibitero byabaye ndetse bigaragara ko hari n'abaturage byakomeje kugenda bigiraho ingaruka nyuma y'uko habayeho kw adivensinga m 23 rundi gahangana bikomeye cyane n'igisirikare cya kongo frdc cyanakoresheje indege ku munsi wejo ibintu rero ukuntu byagenze umunsi wejo usize uwitwa majoro wiringoma atangaje yuko nihagira drone iyo ariyo yose ya repubulika iharanira demokarasi ya congo nizira drone zo mu bwoko bwa ch 4 yongera gucaracara mu kirere kirimo ibirindiro bya m 23 yakomeje yamaze kubateguza ko iyo drone izahanurwa kandi igisirikare cya congo e frdc ntacyo kizigera kibaza n'ubundi iyi e m 23 namagambo nagatatu Na yatangajwe namajoro uri ngoma ati tumaze iminsi tugabwaho ibitero n'ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo zifatanya n'ubundi n'ihuriro ry'ingabo zitandukanye zirimo ingabo za sadeke ingabo z'abarundi efudereri abawazarendu abacancuro b'abazungu ndetse n'abandi basirikari bose bakomeza kugenda bafatanya n'igisirikare cya sadeke turabamenyesha ko twakomeje kugenda twihanganira ibitero by'izi ndege byose biza bikica abaturage bigasenya ibikorwa remezo ati kandi nta mwanya dufite wo kwirirwa twubaka dore ko muri ubu ngubu tuba turi gufatanya n'abaturage kubaka amatembe yagiye asenwa n'intambara kubaka imihanda tugenda dusana aho bishoboka muri ibi bihe by'intambara rero bitoroshye turamenyesha emu makumyabiri emu makumyabiri na gatatu turamenyesha igisirikare cya kongo fadese ndetse na guverinoma y'iki gihugu nabo bafatanyije kuturwanya ko indege yose izongera gucaracara mu kirere kirimo ibirindiro byacu iyo ngiyo tuzayihanura tutitaye ku gaciro ifite na magambo yatangajwe na majoro wiri ngoma vugira m 23 mu msham ragisirikare abamenyesha yuko izi izindege za drone zikomeza kugenda n'ubundi zihohotera abaturage bikomeje kugenda bivugwa ko izi drone zikomeza nubundi kugenda zica abaturage bazazihanura nizongera gucarcara mukirere kirim uh, ibirindiro byabo bibaye mu gihe hashize iminsi itaimeya ingabo za kufatanye n'ingabo za niko navuga kuko ingabo za zitaragira ku butaka bwa geze tubona ibitero by'indege bikomera cyane ndetse bikanatwara ubuzima bw'abaturage mu bice bitandukanye aho kugeza kuri ngubo abaturage batuye iki cyanga bonyine bamaze kugaragaza yuko ibitero bya drone byabagizeho ingaruka aho hari amazu yasenyutse aho hari inzu n'ubundi zasenyutse amatungo agapfa ndetse n'abaturage benshi bakaba barapfuye baguye muri ibyo bitero n'ubundi byagabwe na FRDC e fridc bufatanye n'ingabo za sak hanyuma bikaza kuba bihitana abaturage batandukanye hamwe n'imitungo yabo igiye itandukanye uko iminsi ikomeje kugenda yicuma iako abaturage bakomeje kugenda bahunga n'ubundi bava mu bice bitandukanye bigaragara ko birimo kuberamo intambara berekeza mu bice n'ubundi bitandukanye birimo umutekano mu mugihe m 23 ikomeje kugenda n'ubundi harabo ishishikariza kuva mu bice bigaragara ko birimo ikibazo cy'umutekano mukeya hanyuma yubeekez bice birimo umutekano bakomeje kugenda babagira inama yo kwerekeza muri kivu y'amajyepfo ibyo byose turi buze kubirambura tubirebeho ni mu gihe uyu koroneli bahati yagize umuyobozi wawe urabona ngo turi bubigarukeho ngaho emu makumyabiri na gatatu rero operasiyo yakoze ku munsi w'ejo ubwo ku munsi w'ejo kugira ngo tubona uko twinjira kuri uyu munsi hanyuma dusesengure ibintu neza tugende turushaho kubyumva gatanu ku kandi ni operasiyo zikomeye cyane aho bivugwa ko yagabweho ibitero birindwi byose bikubiye muri izo ngabo zifatanya n'iki gisirikare cya congo ubwo harimo igitero cya sadek bagabye kuri M makumyabiri na gatatu harimo igitero cya efudereri bagabye kuri emu makumyabiri na gatatu harimo igitero cya efaridese harimo igitero cya wazalenda harimo igitero n'ubundi kingabo za monisiko izi nazo zashinjwe kuba uh, zikomeje n'ubundi ghongera uburenganzira bw'abaturage 3 munsi wejo yabigarutseho ibi bitero rero uko ari birindwi bivugwa ko m 23 yabashije kwirwanaho bimwe ikabisubiza inyuma hanyuma ubundi bakarasana kakahava koko ku munsi wejo imirwano yarabaye umunsi wose ndetse n'imirwano yarangiye mu masaha yijoro cyane hanyuma n'ubundi arongera irongera itangira mu masaha y'ijoro kugeza kuri iyi saha ndimo nkugezaho inkuru muri iki gitondo cyo ku itariki makumyabiri n'eshanu ni imirwano ikomeye cyane n'ubundi ikomeje kuba yazindutse ku munsi we hejurangira ngo ubwo yarangiye mu masaha isaha nini bwo abaturage bakomeje kugenda bavuga ati mu nibwo byari aho kuvuga kuvuga ariko masaha bikiri bamwe banavuga yuko hari bigwa mu makaritsiye batuyemo ndetse bakagaragaza yuko batewe impungenge n'iriraswa n'ubundiisas bitandukanye bikomeje kugenda biraswa n'igisirikare cya kongo faris bikomeza kugenda bigira ingaruka ku baturage amakuru akomeza kugenda agaragaza yuko aba baturage batandukanye rero mu bikomeje kugenda bibabongamira birimo nayo mu masaso ibi byose iyo babihurije hamwe babona ko baguma kuri buriya butaka bwo muri terefone ya masisi ari ukwiyahura nk'uko biba bisanzwe bakavuga bati twebwe abafite agahanga gatoya tugomba kukarinda urugomo tukagenda kubisha tukajya kuba impunzi n'ubundi nk'ibisanzwe ngahe nguko rero ku munsi w’ejo hejuru ni uko navuga ko byagenze ibitero birindwi nibyo byagabwe kuri emu makumyabiri na gatatu gusa igitangaje muri ibyo bitero birindwi e makumyabiri na gatatu yakoze iyo bwabaga ibitero byinshi bisubizayo hanyuma haza gusigara ba wazarenda ko bacucumwe ku buryo buteye ubwoba ni abasirikari ba wazarenda kuri ubu ngubu bakomeje kugenda baza ku mirongo y'imbere nk'aho bari kwiyahura kuva uru rugamba rwatangira muri uyu mwaka wa bibiri na makumyabiri na kane muze kugerageza mwumve wenda n'ahandi ingabo za wazarenda nta kivugira zifite zo ni ukugenda zikajya mu baturage zigakuramo imisoro y'umurengera nk'uko bikomeza kugenda bitangazwa mu bitangazamakuru bitandukanye hanyuma nazo zikaza ku rugamba m makumyabiri na gatatu niko kuzicucuma nazo kandi efaridesi ibyo ngibyo ntabwo ibyitayeho abasirikare ba efaridesi harimo n'abararkaye bavuga bati ntabwo twumve ukuntu guverinoma y'igihugu cyacu yakabaye idushyigikira ikaduha ubumenyi ndetse n'ibikoresho birenze ibyo dufite uyu munsi ahubwo yihutira gukorana n'imitwe y'ishyamba gukorana na wazalene gukorana na efudireli hari bamwe mu basirikare ibyagiye bibabaza bari muri efadirese ndetse bamwe muri bo bamaze kuba bayisohokamo bajya muri emu makumyabiri na gatatu abandi bari muri Alliance furereve congo ya kwa koroneri so rero uko nk'uko bimeze hari abakomeje kugenda bigumura bavuga bati ntabwo twebwe ibyo ngibyo tuzigera tubyemera ndetse kandi bakakomeza kugenda bagaragaza ko batewe impungenge n'ubundi n'uko guverinoma y'iki gihugu ikomeje kugenda ifatanya n'igisirikare k'inyeshyamba zitandukanye zikorera mu zuba bwa kiriya gihugu ku munsi wejo nuko nguko byagenze nibitero birindwi ndetse binavuga ko byatwaye ubuzima bw'abarenga ijana na mirongo itandatu nabatandatu niabasivire ndetse n'abasirikare bivuga ko batakaje ubuzima mu bitero byo ku munsi wejo hari abo ku ruhande rwa fridc ku ruhande rwa sadeke abarundi nibo bakomeje kubigorerwamo mwabantu umwe aba baturanyi b'igihugu cy'uburundi abasirikare b'imbonera kureza uburundi bari muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo bakomeje kuhatiibabadoreko ku munsi wejo honyine bivugwa ko abasirikare bagera kuri mirongo irindwi b'igihugu cy'uburundi bagiye gufasha repubulika iharanira demokarasi ya kongo guhangana na m 23 bakomeje guhasiga ubuzima urumva ko rero ni ibintu bikomeje kugenda ku bikomera cyane ndetse benshi bakomeje kugenda ku bavuga bati ntago bizigera byoroha ndetse nta n'icyoroshye hano muri repubulika iharaniye ya demokarasi ya kongo ibintu e bikomeje kugenda ku bikara cyane reka rero tuve ku ibyabaye ku munsi weje noneo twerekeze muri nyamugigima z'uyu munsi turebe uko ibintu e bimeze uyu munsi ziri ku itariki makumyabiri n'eshanu umwabantu umwe ukwezi n'ukwa mbere umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane hari amakuru menshi rero azindutse avugwa bigendanye n'ubundi n'intambara ihuje igisirikare cya kongo efaridesi ndetse n’inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu ni imirwano ikomeye cyane ikomeje kugenda iba mu bice bitandukanye ndetse benshi bakomeje kugenda bagaragaza yuko ino mirwano rwose ishobora kuzatwara ubuzima bw'abaturage benshi bo muri teretwari ya masisi ndetse n'umubare w'iburasirazuba bwa kongo muri rusange mbere y'uko twinjira muri iyi mirwano reka twibukiranye utu tuntu twibuke neza uwitwa fulegisi Antoine twane kisake kirombo yaba mu kwiyamamaza yaba mu kurahirira kuyobora repubulika iharanira demokarasi ya kongo yatangaje ko ibijyanye n'ibibazo by'umutekano nyamuneka ahantu tuhagendanemo neza tuwumve muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo agomba kubishyiraho akadomo uko byagenda kose benshi bakavuga bati ese nyakubahwa perezida furegisi antoine kisekedi y'ikirombo ibyo ngibyo uzabigeraho

niki gisirikare cya kongo bikomeje kugaragara yuko ikomeje gushyiramo imbaraga zikomeye cyane n'ubundi igakomeza kugenda ihangana niki gisirikare cya kongo reka rero twinjire mu mirwano y'uyu munsi ku itariki makumyabiri n'eshanu ni imirwano yazinutse mu rukira rwo kuri uyu munsi ndetse amakuru twamenye njyena yamenye ahagana ku isaha y'i saa kumi n'igice nibwo nahamagaye umuntu umubaza uti ese bimeze bite aho ngaho ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo tubwire uko bimeze ku kibuga cy'imirwano mu magambo rwose yatubwiye yagize ati mu rwo kuri izi tariki makumyabiri n'eshanu twakomeje kugenda nyine twumva ibiturika byakomeje kugenda biturikira muri mweso ni mu nkengero z'iyi santire ya mweso bigaragara ko igisirikare cya kongo efri desi kitigeze kinyurwa no kuba iyi emu makumyabiri na gatatu ifite iyi santire ya mweso iyi santire ya mweso turaza kuyigarukaho nk'ubwire impamvu iki gisirikare cya kongo efri desi ingabo za sadeke ndetse n'ingabo za monesiko ku munsi wejo zari zihari ingabo z'abarundi fderiri abawazorendo bose bifuza kuba bakwirukana emu makumyabiri na gatatu muri santire ya mweso uyu muturage rero yakomeje atubwira ati iyi santire ya mweso wagana ku isaha y'isa munani zishyira isa cyenda twumvise ibisasu ndetse n'ibibombe biturika cyane mu nkengero z'uyu mujyi wa mweso ndetse biragaragara ko efaridese ishobora kuba yaraririye n'ubundi ingabo za emu makumyabiri na gatatu ngo barebe ko bayambura n'ubundi ibi bice bitandukanye biri muri birimo mweso ndetse na kicanga ati cya n'uko bimeze n'ubwo bimeze uku nguku hakaba hakomeje kugenda humvikana ibiturika hari amakuru yandi agaragaza yuko ibi bisasu bikomeje kugenda biturika n'ubundi babirashe kuri emu makumyabiri na gatatu ariko bakaza gusanga emu makumyabiri na gatatu nayo yamaze kwitegura urugamba mu gihe byahise bituma n'ubundi nabo birwanaho ndetse biza kugaragara yuko emu makumyabiri na gatatu nayo ikomeje kugenda ikora iyo bwabaga mu rwego rwo kugira ngo bakomeze guhangana n'ubundi n'igisirikare cya kongo efandise aya magambo rero yatubwiye ni amakuru yaduhaye n'ubundi yazindutse bijyanye n'imirwano ikomeje kugenda iba hanyuma kimwe mu bintu bikomeye ngewe nkomeje kugenda mbona muri ino mirwano ni ukuba yaba emu makumyabiri na gatatu yaba izo ngabo za sadek yaba izo ngabo z'abarundi yaba ingabo za efuperi Uh, fdr ndetse na wazarendu bose bakomeje kugenda bahuriza kuri m makumyabiri na nuko nayo iticaye kandi ikomeje kugenda ikora ibikorwa byo gushaka uko n'ubundi yarwana uh, ikarwana umuhenerezo n'undi gatabara abaturage bakoresha ururimi rw'ikinyarwanda nk'uko bakomeza kugenda babitangaza amakuru atandukanye reo akomeje kugenda avugwa bigendanye n'iyi mirwano nuko iyi mirwana n'ubundi iri kubera hano mu nkengero za mweso ndetse na kicanga ibitero bishobora biragaragaza yuko bishobora kongera kuba birindwi nk'uko byabaye ku munsi w'ejo mwibuke neza hano ko ku munsi w'ejo ibitero birindwi nibyo byagabwe kuri emu makumyabiri na gatatu ndetse bimwe byose iza kuba ibisubizayo hari n'abavuze ko batazagaruka bakomeje kugenda bagaragaza bati emu makumyabiri na gatatu turi kurwana nayo irakomeye nta kandara bakavuga bati rero tugiye kujya twivanga kuko emu makumyabiri na gatatu nimba iri kurwana ingabo z'abarundi ziri hamwe zonyine efudereri ikishyira hamwe abawaza arindwi bakishyira hamwe bose bakomeje kugenda bahura n'ibibazo bigiye bitandukanye niyo mpamvu abawaza bavuze bati ntabwo tuzongera kujya ku mirongo y'imbere ariko buriya nka yo nguko bigendanye n'iyi mirwano birashoboka ko ibyabaye ku munsi w'ejo uyu munsi bishobora kongera kwisubiramo bigendanye n'ino mirwano rero ikomeje kugenda iba muri ibi bice bitandukanye birimo mweso ndetse, uh, ndetse, ndetse na kicanga reka twinjira rero muri operasiyo zikomeje kugenda zitegurwa bigendanye no kuba frdc ndetse n'ingabo za sadek bifuza kwambura M23 gice cya kicanga ndetse na mweso ubundi kicanga ndetse na mweso kubera iki byo bice bitandukanye bikomeje kugenda bigaragara ko emu makumyabiri na gatatu ishaka kuba yakamburwa ndetse bakagaragaza yuko bashaka kuba rwose babyishyira mu biganza byabo kimwe rero mu bintu bikomeye twamenye ni uko iyi mweso umuntu ufite iyi santire ya mweso mu biganza uyu munsi ni M makumyabiri na gatatu aba afite na teritwari y'amashyitsi muri rusange aya makuru arashingira ku bintu bitatu bitandukanye ukuvuga ngo tagati yose ya mweso ngira ngo mweso abahaze murahabona ni santere irimo udusozi dutandukanye turiya dusozi rero iyo turiho ugafata igifaru cyawe biba bishoboka ko harasa za karuba biba bishoboka ko harasa za kanyamahoro biba bishoboka ko harasa mu bice bitandukanye byose biri muri teritwari ya masiza hanyuma kicanga nayo iyi kicanga ni imwe mu makaritsiye bivugwa ko abamo amabuye y'agaciro menshi cyane ndetse igisirikare cya kongo fridc kuufatanye n'izi za sadeke bagaragaza ko impamvu bifuza kuba uh, bafata inosantere ya mweso bakayishyira mu biganza bya ndetse na santere ya kicanga nuko zombi zirimo ubutunzi bwo munsi y'ubutaka nibwabutunzi bukomeye cyane n'ubundi buba bukomeje kugenda bwigaragaza muri ibi bice bya kicanga ndetse na mweso ngaye ngukore niyo mpamvu nyamukuru bifuza kuba bafata mweso ndetse na kicanga imirwano yose rero yo kuri izina rya makumyabiri n'eshanu navuga ko ari aho ngaho iri kuganisha nk'amakuru uko akomeza kugenda abitugezaho reka rero twerekeze kuri wa musaza nababwiye yitwa koroneli bahati elasito ngira ngo ku itariki cumi na zirindwi n'umugabo yarabitswe ko yapfuye ndetse benshi bari bamaze kwiyakira hari n'abona kozi nkuru baravuga bahati ni wowe muri famiye yacu ntabwo twumve impamvu tubwira ngo ntihapfa kandi twitwara amaze kwihanagura tubwo se waba turusha amakuru kandi ari wowe muri famiye yacu uyu munsi rewumva ukuntu ibintu bimeze ku munsi w'ejo hashize koroneri bahati yagizwe umuyobozi ushinzwe dipatimenti n'ubundi yabonagana diparitoma yo muri bunagana ndetse ahabwa n'abungirije batandukanye bagomba gufatanya n'undi kuyobora kariya gace ka bunagana nta ndebe neza nimba ari byo neza gusa yahawe inshingano zo kuyobora igice runaka hanyuma

ikomeje kugenda ikomeje kugenda n'ubundi iyihuza n'igisirikare cya kongo efari hari imirwano myinshi witwa koroneli bahati yagiye abagiramo uruhare ndetse agatanga inama z'ukuntu iyo mirwano iri bukorwe mu rwego kugira ngo bashake insinze biravugako ku mirwano yabaye ku munsi w'ejo koroneli bahati yatanze inama ndetse yarari mu bayoboye urugamba nyuma y'aho bitangajwe ati koroneli bahati yarapfuye byarangiye kuriya nyine yaguye mu gitero ntabwo uno mugabo yigeze apfa umugabo aracyahari ndetse kuri ubu ngubu akaba yamaze kugera mu kazi benshi bakaba bakomeje kugenda batungurwa n'ibikorwa akomeje kugenda yikorera koroneli pati bikomeje kugenda bivugwa ko ku mirimo ye yahawe mishya yo kuba yaba umuyobozi n'ubundi wa dipatimenti yabonagana ndetse na kicanga ni ibikomeje kugenda bivugwa hari n'ibyo ariko ndetse akaba ari umuhungu uvuka kibarizo ni muri teritwari ya masisi abenshi barahazi bakomeza kugenda bakurikira aya makuru ni umwe mu bagabo rero batandukanye kandi bakomeye nubwo byavuzwe ko yapfuye uyu munsi akomeje bikorwa byo gufasha m kurwana uuheez ndetse no kurwanira uburenganzira bw'abaturage bakoresha ururimi rw'ikinyarwanda uyu uyuoroe bahati rero bikomeje kugenda bigaragara yuko amakuru avuga yuko rwose ibijyanye n'urugamba ndetse n'uyu munsi rwose ngo yaba ari gufasha ingabo za emu makumyabiri na gatatu gusubiza inyuma ibitero bakomeje kugenda bagabwaho n'igisirikare cya kongo efaridesi urumva ko rero koroneli bahati ni umwe mu bagabo bakomeye cyane batazigira bibagirwa uko byagenda kose benshi bavuga bati tuzakora ibishoboka byose koroneli bahati n'ubundi twongere tugumye kumubona kandi akomeze n'ubundi gutanga ibyishimo mu baturage ni umwe mu bagabo bari bamaze kugira abakunzi benshi nyuma y'amasepishi yagiye atambutsa ari kuvugana n'abaturage yaba abakicanga abahumuriza ababwira ko abahereza Paul polo santimwabigahuye n'ibibazo by'intambara ariko nta kundi turahari ntabwo tuzongera kubajya kure tubare hafi kandi ibikorwa byose bigomba kugenda neza uno mugabo rero icyatumye mugaruka ngira ngo ku munsi w'ejo namugarutseho n'ubumugarutseho ni mesaje yatanze igenewe abakunzi ba emu makumyabiri na gatatu ndetse ni na mesaje rwose dufite kopi yayo ahangaha ni mesaje dufite kopi yayo rwose yanyuze mu ibara yandikiye abakunzi ba emu makumyabiri na gatatu ati nishimiye kongera kuvugana namwe ndabizi ko abenshi mwarimuzi ko napfuye ariko ntabwo napfuye ndacyariho ntabwo ndi umuzimu ndi koroneli bahati mwari muzi nge rero noneho gukora ibikorwa bitandukanye birimo ibyo gukomeza kurwanira ndetse no guharanira uburenganzira bw'abaturage bakoresha ururimi rw'ikinyarwanda bo mu bice bitandukanye byose bya repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndetse n'abaturage bo mu bwoko bw'abatutsi bakomeza kugenda bahohoterwa n'imitwe itandukanye irimo efudereri ni umutwe Jenoside ngira ngo ibyo murabizi ku bw'ibyo rero nongeye kuba kubizeza ko ibijyanye n'uburenganzira bw'abaturage tugomba kurwanira ukishyura ukizana ko umuturage wese ukomoka n'ubundi hano mu bice bitandukanye bya repubulika iharanira demokarasi ya kongo bikomeje kugenda bigaragara yuko akomeza guhohoterwa n'ubundi n'igisirikare cya kongo efuperi de ni mesaje yageneye abakunzi ba emu makumyabiri na gatatu ndetse ni mesaje bigaragara yuko ishobora kuba rwose hari abo yanyuze ubwo ngewe ntigusomeye ubu ngubu ariko ni mesaje n'ubundi yanditse mu masaha y'ijoro ubu nibwo niba asomeye ngira ngo nibwo mbashije nyine kuza imbere yanyu kugira ngo mbagezeho aya makuru reka rero dukubite tubangura uno mugabo tumuveho reka tumuveho rwose twerekeze ku mugabo bita major Ngoma yongeye guhereza arasito woning igisirikare cya kongo efandese ndetse n'abambari bacyo bafatanya n'iki gisirikare n'ubundi kurwana na emu makumyabiri na gatatu yitangariza ko indege yose ya kongo y'intambara izongera kurasa mu baturage iyo nguyo ntabwo izigira isubira aho yaturutse ni amagambo ya major w'ingoma ati iziriya ndege mukomeje kugenda mukoresha mutugabaho ibitero yaba iziriya dorone yaba iziriya kajugujugu ndetse na sikoro makumyabiri na gatanu izongera kugaragara irasa mu baturage iyo ntabwo izigira isubira n'ubundi aho yaturutse ni amagambo ya major w'ingoma yakomeje kugenda n'ubundi atangaza agaragaza yuko abatigeze bishimira na gatoya ibikorwa bya efaridese byo kugaba ibitero bakoresheje indege ndetse bikaza guhitana abaturage batandukanye

bato bagapfa ndetse bikavuga ko n'abakoroneri babiri bakomeye barimo koroneri yubahati maze kukubwira barimo koroneli kasitoro nabo bapfuye ariko tukaza kumenya amakuru ko aba bakoroneri bo batigeze bapfa kuri ubu rero izo drone zarashebaray abantu ukiragihe nizo zikomeje kugenda zamaganwa zivuga ati ntago tuzongera kwishimira ko mugaba ibitero ndetse izo drone ebyiri mufite nizongera kugaruka mu kirere cyacu turabamenyesha ko zitazigera zigaruka aho zaturutse ahubwo tuzazihanura ni amagambo ya majoro uwiri ngoma uvugira ayo makumyabiri na gatatu mu bya gisirikare ngo ayo rero ni uko nguko bimeze reka twerekeze ku bijyanye n'igihugu cy'u burundi amakuru rero akomeje kugenda avugwa muri iki gihugu cy'u burundi ni ukuba hari bamwe mu baturage ndetse n'abari muri guverinoma nabo ndaza kubagaruka bakomeje kugenda batangaza yuko amagambo akomeje gutangazwa n'undi n'ubuyobozi bw'iki gihugu akomeje kugenda aba ikibazo gikomeye cyane ndetse ubwo ni ikibazo gikomeye cyane ku baturanyi ndetse nabo no kubo akomeje kugenda ayavugaho reka nkwibutse neza aya magambo evariste ndayishimiye yavuze ku itariki makumyabiri n'imwe ukwezi kwa mbere uyu mwaka wa bibiri na makumyabiri na kane turimo efalisite ndayishimiye ni perezida w'igihugu cy’u Burundi ari ikincasa ubwo yara yari avuye mu muhango n'undi wo kurahira kwa perezida furesa antoine kisekirite y'ikirombo yashimangiye ko azatanga ubufasha ku muntu uwo ari we wese uzagerageza guhirika ubutegetsi bw'u rwanda ndetse ibi ngibi yabivuze mu gihe yari ari imbere y'urubyiruko ni imbaga y'urubyiruko n'ubundi ari kubagezaho ubutumwa butandukanye bigendanye n'ubundi n'inshingano afite muri afurika aho ari umuyobozi n'ubundi ushinzwe kwita ku iterambere ry'urubyiruko ndetse agaragaza ko urubyiruko rwo mu rwanda rufungiye mu gihugu ndetse avuga ko kandi rwiteguye kuba rwabohorwa agomba gukora ibishoboka byose rukaba rwabohorwa ibyo ngibyo bikazakorwa mu gihe avuga yuko n'ubundi azafata azafasha umuntu wese uzashaka gukura ubutegetsi bw'u rwanda akaba n'ubundi yamutera inkunga ni ibyatangajwe na perezida w'igihugu cy'u burundi akimara gutangaza ibi ngibi rero uyu mugabo akimara gutangaza ibi ngibi ku munsi wese ubundi hashize nibwo perezidanse y'igihugu cy'u burundi yatangaje kuyitandukanyije n'amagambo yatangajwe na evariste ndayishimiye ku mugoroba washize abaturage batandukanye ndetse barimo na Pascal gakire ni umudepite ukomeye cyane mu gihugu cy’u Burundi wongera kugaragaza ko ibikorwa bikomeje gukorwa n'abayobozi b'abarundi barimo n'iteretse martin barimo evariste ndayishimiye bikomeje kugenda biba bibi ndetse binabyara ingaruka zitandukanye ku baturage b'abarundi ati ibi bikorwa bari gukora bimeze nko guhemukira abaturage b'igihugu cyacu uwo ni Pascal gakire ati ni gute ngo ufunze imipaka ihuza u rwanda ndetse n'igihugu cy’u Burundi nta bibazo birenze bihari nyamara u rwanda na kongo imipaka idafunzwe kandi kongo ihora ubwira u rwanda ko izarasumurwa mukuru ndetse bakanabishyira mu bikorwa abasirikare bambutse bakagera ku butaka bw'u rwanda ati abaturage b'igihugu cy'u burundu bari kurengana hari abakoraga imirimo ibabyarira inyungu ni imirimo yambukiranya imipaka kuri ubu ngubu imirimo yarahagaze harimo ubucuruzi harimo abatwara abantu ku binyabiziga ndetse bakanibaza impamvu inzira zo kubutaka zifungwa hanyuma inzira zo mu kirere zikagumye zigafungurwa benshi rero nuko nguko bakomeje kugenda babyibaza barimo na Pascal gakire numudepute ukomeye cyane numwe mu banyapolitike bakomeye cyane muri kiriya gihugu cy'uburundi abaturage rero kimwe mu bintu bakomeje kugaragaza n'impungenge bafite nuko ba guverinoma yabo yarafashe umwanzuro yihuse ndetse uyu mwanzuro ukaba ukomeje kugenda n'ubundi ubungamira inyungu z'abaturage muri rusange aho bikomeje kugenda bigaragara yuko uno mwanzuro ukomeje kugenda uba ikibazo gikomeye cyane kuri aba baturage ndetse ukomeje kugenda uhonyora uburenganzira bwabo bwo kuba bashaka ndetse banakubaka ubuzima bwabo muri rusange nka nyungu uko rero bigendanye n'iki gihugu cy’u Burundi ariko ntabwo nabura kukubwira ko ingabo z'abarundi zegerejwe umupaka ndetse kuri ubu ngubu biravugwa ko zikomeje n'ubundi kongerwa amakamyo menshi cyane ku mugoroba washyize yaraye aturutse i bujumbura ni mu murwa mukuru w'igihugu cy'u burundi yerekeza ku mipaka yose y'igihugu cy'u rwanda ni mu gihe mu ishyamba rya kibira ngo hakomeze kugenda hasukwamo abasirikare benshi ni ishyamba rikora ku gihugu cy'u rwanda hakomeje kwibazwa ese igihugu cy'u burundu gikomeje gucura ubuhe mugambi ko bakomeje kugenda begereza abasirikare igihugu cy'u Rwanda birazarangira bite ibyizi ngabo z'abarundi zikomeje kwegerezwa umupaka w'u Rwanda hanyuma ibyabaye kuri Republika Iharana ya Demokarasi ya congo bakoreza abasirikare babo mu Rwanda ndetse bamwe muri bo bikaza kugaragara yuko abahagarage batatu umwe muri baza kuraswa kubera kurwanya inzego z'umutekano z'u Rwanda babiri muri bo baza gufatwa ari bazima abo bombe bashikirijwe FRDS abarundi bo aho bakomeje kubarunda ku mupaka ari benshi biraza kurangira bite ko tubona imirwaro nayo ikomeje kugenda ikara cyane byose rero ni uko nguko bimeze ubwo nizo zo naba nguhaye ku bikomeje kugenda bivugwa gusa igihari ni uko kuri aya makuru akomeje kugenda avugwa rwose akomeza kugenda agaragaza yuko aba abasirikare bakomeje kugenda begerezwa umupaka kimwe na repubulike iharanira ya demokarasi ya congo naho abasirikare bikomeje kugenda bivuga ko frdc hari abo yakomeje kugenda irunda k'u mupaka n'ubundi w'igihugu cy'u rwanda ndetse n'iki gihugu uh, cya repubulike iharanira ya demokrasi ya kongo ni mwishusho imwe neza ni niyoabarundi ababombi bishoboka uh, bafi ko bafite ngigitekezo igitekerezo cyokuba bazafatanya gutera igihugu cy'u Rwanda cy'urwanda ay nkoribyo navuga ko bikomeje kugenda bivugwa muri iki gitondo ariko kandi ndaza gukomeza kugenda kugenda vugwa mu bitangaza makudoeuenauwuitangazamakuru bitandukanye mwibutse ko byoroshye cyane gukomeza kudukurikira no ngukora kuijambo subscribe cyangwa se hanyuma ses natwe 'ubundi buri munsi mu makuru dukomeza kugenda tukugezaho ahangaha kuri twiga update wia pta nubundi duhure mukanya mu zindi nkuru ziwe zigezweho bigendanye n'amakuru akomeje guturuka mu burasirazuba bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo nanakwibutse ko ahangaha kuri twiga apudete twibanda ku makuru aba akomeje kugenda avugwa mu karere k'ibiyaga bigari ndetse kuri ubu ngubu muri kubibona ko turi kwibanda mu gihugu cya kongo ku bijyanye n'imirwano ubwo hose tuzatugenda tugende tubahereza amakuru y'uko ibintu bimeze reka duhure mu kanya hasi taravisa